ahaha ntabyo nzi eh 19 ntabwo nta mukobwa nzi ushaka ufite kubera imyaka iki se za 16 bo ntibashaka akogirwa kubiki njye 16 nibwo ndari mfashe irangamuntu ai nese wataye bya bindi ufite imyaka 20 ibiki ibyo bro mbwira ibiki nyine wataye ubusugi ufite imyaka 20 21 goko ishahagirwa wavukiye i Kigali navukiye i Kigali urererwa i Kigali Kigali asetsa aha bana urabeshya serious none se muri nyine kaka kumva ku ntabwo ishuri ntabwo wagiraga n'umushere gutyo ku ishuri mana we pe wapi nabaga muri timu y'abatipe pe ukumva kubera yuko nabaga mu kipe nyine ukina umupira w'amaguru nabaga ndi kumwe n'abatipe dukina nta bindi bintu bya danje bihari ari uguhuzwa nyine no gukina gusa urabeshya ese nta gihe cyageraga nimugoroba nyine mutashye hari ukuntu umuntu wataga uvuye nko gukina match ugahita wibugikana kana oya ibyo ntabwo byize bimbaho ubyiza ubu kwibugikana ari ubwo buzima wari ubaye mukera nyuma y'imyaka 20 kumanuka nubwo ubu kuzamuka ejo myaka ubona ibimeze neza ari bihe bimeze neza n'iyi ngiyi hari ibyo wari warahishwe yarahishuriwe ya bro njye nataye ubusugi mfite imyaka 21 kaya gaze abantu bose mubivuga agakomana ariko buri wese aba yiyizi ngiye gukora agacarenje gatoya uyimbwira narebe mu mujyi mu cyaro mu mujyi ipantaro ijipo ipantaro umuceri ibitoki umuceri ifiriti inyama ifiriti gutaha nijoro cyangwa ku manywa gutunga telefone kutatunga telefone kuyitunga filimi umuziki abagatulika abadive kandi uri umuyisilamu cyangwa bivuyemo abivuyemo uri ready neza ubu ntabwo ugiye gusara ntabwo njyayo sure wumva utuje neza ntaruzi no ndatuje pe ubu ejo bundi turaba tukubona muramumbona ubu se kutafite shapu urayizi yego urabeshya ariko ntuyimbaze ndayizi ariko ntuyimbaze ndayizi ariko ntuyimbaze wavuga iki ku bantu bakora kuno gukora akazi ko kumasura nijoro ariko abantu bose bakabaye batera amabuye akavuga ngo ni uburaya oya buriya nanone si byiza ariko ku rundi ruhande nta yandi mahitamo bafite sure wagakora se njyewe ku giti cyawe ntabwo nagakora ugeze ujyana bari kumasurira se ntabwo ndajyayo mbibona gutyo ku masosho media uba wumva ufite amatsiko yo kujyayo se ntayo njya ngira sure ntabwo urabona umuntu ari kumasura mbibona gutyo ku masosho media kuki ubibona se niho ubikora simbikore sigoya kuki ubibona gutyo numva ngo ndabishatse oya ntushake kuba wajya abantu babikorera live batajya kuvuga ngo babonye ku TikTok ntabwo binkurura ntabwo binkurura ariko ahantu hari umuziki byari pana atari ibintu byo kumansura ibiki n'ibiki hari umuziki nyine haje nk'abahanzi buri wese aho mama yanjye Bruce Melody The Ben Meddy The Ben Yaman The Ben Christopher The Ben and Diamond The Ben Mico the Best The Ben Afrique why The Ben kubera iki The Ben The Ben ni umutipe nyine uririmba ukumva nyine barayanze n'indirimbo ziwe ziri crash kuri buri muntu wese sure kandi ziri crash kandi afite umugore no nta se crash nawe ushobora kuvuga ati kuri iki kintu runaka uri crash kuri njyewe yego ugize amahirwe yo guhura na The Ben wamubwira ngo iki nabwira ngo iki namubwira ko nyine akora neza to sure okay mani wakoze kabisa dusoza ikiganiro ugize amahirwe yo guhura n'Imana wakanye nibihe bitanu wayisaba Imana icyo nayisaba cyambere kumpa umutima ukomeye kundindira umuryango amafaranga kumpa amafaranga no gukundwa muri sosiyete buri wese nyine
yenda iguhitishemo kuguha amafaranga menshi no kuguha umukunzi, ariko ukajya iguha abantu bakuryarya b'abahungu mukundana, wahitamo iki? Ikuma amafaranga. Abo ngabo wapi? Biroko. Kanyana urakoze kabisa, sinzi ikintu nagushimira kabisa, ubwitange uba wakoze uganiriza abantu. Wagira icyo babwira ubundi dusezere. Hano yanjye kana bukacitse. Abantu badukurikirana, Imana ijye ibaha umugisha, ukora subscribe, basharinga, batanga comment. Umuntu utanga comment mbi simbizi. Umuntu utanga comment mbi ntabwo watanga comment mbi kuri njyewe. Sonepa ntabwo nasanze umuntu muziranye. Uwuhe? Uwo nzaza kuzabikwereka. Ntabwo yamvuze nabi. Nyine Imana ijye ibaha umugisha, gukora subscribe, share. Iki? Subscribe. Nangize ngiye kuvuga gutya. Warumvishe mu ki bro? Nambizi. Akuseka neza mwana. Asante.